서부리샤. 아까
Yesi mwemerere na none kandi tugaruke kuri aya masaha tuganira ijambo ry'Imana twumve na none icyo ijambo ry'Imana ritubwira aya masaha ndetse n'icyo umwami Imana atwifuzaho kandi adushakaho kuri mikoro rero ni ikuzo Emini we mwumva kandi na none ngarutse muri aka gace kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana cyangwa se na none tuganire ubutumwa bwiza cyangwa se message Imana yifuje kuduha kuri aya masaha. Munyemere dusimbukire mu gitabo cya Yosuwa, dusome mu gitabo cya Yosuwa ibice ni bibiri, hanyuma dusome ku murongo 8, turaza gukomeza dusome amagambo yo hepfo twumve icyo ijambo rishatse kutubwira muri aya masaha. Yosuwa ibice bibiri umurongo 8 haranditse ngo nuko batararyama uwo mugore arurira abasanga hejuru y'inzu arababwira ati nzi yuko Uwiteka abahaye igihugu kandi mwaduteye ubwoba ndetse abari mu gihugu bose mwabakuye imitima. Umurongo w'icumi kuko twumvishe uburyo Uwiteka yakamije inyanja itukura muyigezeho muri Egiputa. Nibyo mwagiriye abami bombi Abamori bo hakurya ya Yorodani, Sihoni na Ogi abo mwarimbuye rwose. Dusome murongo wa 11, tubyumvise uwo mwanya imitima yacu ishya ubwoba, nta muntu n'umwe muba na tubyumvise uwo mwanya imitima yacu ishya ubwoba, nta muntu n'umwe mutakuye umutima kuko Uwiteka Imana yanyu ariyo mana yo hejuru mu ijuru no hasi mu isi. None ndabinginze nimundahire Uwiteka ko muzagirira neza inzu ya data nk'iyo mbagiriye, mumpe ikimenyetso cy'ukuri. Reka tumanuke dusome ku murongo wa 16, nuko arabwira ati mujye mu misozi kugira ngo mudahura n'ababagenza, mumareyo iminsi itatu mwihishe kugeza aho ababagenza bazahindukirira, nyuma muzigendere. Abo bagabo baramusubiza bati iyi ndahiro uturahije nta mugayo uzatubaho. Nitugera muri iki gihugu uzapfundike akagozi gatukura kuri ridirishya uducishijemo, ariko so na nyoko na bene so n'abo mu nzu ya so bose uzabateranirize iwawe. Nihagira umuntu uva mu nzu yawe agasohoka, amaraso ye niwe azabarwaho, twe nta rubanza ruzatubaho. Kandi umuntu wese uzaba ari hamwe namwe mu nzu amaraso ye azatubarweho nihagira umwakura. Umurongo wa 20, ariko nutubura ntituzagirwaho n'urubanza rw'indahiro uturahishe. Murongo 21, nawe arababwira ati bizaba nk'uko muvuze, maze arabasezerera baragenda, nyuma apfundika akagozi gatukura ku idirishya. Kadusoreze ku murongo 22, nuko baragenda bajya mu misozi bamarayo iminsi itatu, bageza aho ababagenjeje bahindukiriye, ariko bari babashatse inzira yose babahuze. Nyemerera tugaruke muri iri jambo twumve icyo ijambo ry'Imana cyangwa se twumve icyo message y'Imana ishatse kutubwira muri uyu mwanya. Kwizera, iyo wumvishe kwizera rimwe na rimwe hari igihe wumva ko ni ugutegereza. Gutegereza kwizera ni ukwiringira udashidikanya ko ibyo wumva wizeye muri wowe bizasohora nko ku ijambo ry'Imana rigenda. Dusoma inkuru z'uyu Rahabu, ukuntu Rahabu Imana yaje kumugirira neza. Rahabu uyu yari umwisirayeli. Rahabu uyu twasomye yari ubwoko bw'abanyamahanga. Rahabu uyu yabaga i Yeriko. Rahabu uyu Bibiliya imbwira ko Rahabu yari indaya. Mu buraya bwa Rahabu uyu niho yaje kubonera igitangaza. Mu buraya bwiwe niho yaje kwakirira umugisha wo kwitwa umuyisiraheli. Barishitimu ngo Yosuwa mwene Nuni yohereza abagabo babiri rwihishwa ngo bagiye gutata igihugu cy'i Yeriko. Nuko baragenda binjira mu nzu ya maraya witwa Rahabu.
uyu mwami w'Yeriko abwirayo abwirwayo ko mwijuru hari abantu baje kandi ngo bari baje mu iki gihugu nta kindi kibazanye ko bari baje gutata iki gihugu. Hanyuma nkuko twasomye inkuru hasi nuko twagiye dusoma inkuru uyu mugore amenya neza ko aba bagabo bavuye muri Isiraheli. Uyu mugore yibuka inkuru z'Abisiraheli. Uyu mugore yibuka iby'Imana yakoreye Abisiraheli. Yibuka amateka bavuze ku bwoko bw'Isiraheli. Amaze kwibuka aya mateka, aravuga ati aba bagabo mbonye, aba bagabo waje muri iki gihugu, aba bagabo binjiye muri iki gihugu, byanze bikunze iki gihugu Imana izakiba. Aritegereza, agira ihishurirwa, ajya kure, aratekereza, asanga aba bagabo nkuko Imana yabivuze. Nkuko Imana yabavuzeho. Nkuko hari iby'Imana ibagambiriyeho. Nkuko hari aho Imana yifuza kubageza. Rahabu bibona ateretswe. Rahabu bibona atasinze. Rahabu bibona ntawe bimuhanuri. Rahabu bibona ntawe bimubwiye. Aravuga ati aba bagabo ndabazi. Aba bagabo makuru yabo ndabazi. Iby'Imana yavuze kuri aba bagabo. Kera twumvisha inkuru zabo. Tumaze kumva inkuru zabo zari inkuru zari zikomeye iby'Imana yakoreye hakurya. Arangije aravuga ati rero aba bagabo Imana yohereje bakaza mu iki gihugu cyacu, reka nigire inama, reka aba bagabo mbafate. Rahabu uyu iyo nsomye inkuru Rahabu zirambwira ngo Rahabu uyu yari indaya. Rahabu uyu nta kandi kazi yagiraga. Rahabu uyu yabagaho kubera ko yakoze uburaya, nta kindi cyari kimutunze. Iyo yabonaga umugabo yumvaga ko abonye umunyago, yumvaga ko uwo munsi hari ikintu abonye, yumvaga ko uwo munsi yaronse. Ndagira ngo uze gutekereza ubuzima bw'indaya n'ubuzima indaya zibayemo nuko zibaho. Nibyaremwe zararemo isi barimo nta wundi buzima usibye kwita, usibye gutanga amagara yabo, kandi bayatangiye indamu z'akanya gato kugira ngo baronke amafaranga, kugira ngo baronke ubuzima. Aya niyo mahitamo bagize, ariko siyo mahitamo yari akwiriye kugira ngo bagire. Ndashaka unyumve neza. Wibuke ijambo ry'Imana rivuga ngo nimutaba amaso indaya n'abajura babatanzeyo. Iyo nsomye igitabo neza, iyo nsomye Bibiliya neza, nkasoma amagambo ya Rahabu, ndatangara ndikanga. Uyu Rahabu akazi yakoraga bose bari bamuzi, abashakaga bose bazaga kureba Rahabu, aho mu iki gihugu bose bashakaga uburaya bazaga kureba Rahabu. Rahabu yari yaragaciye. Hanyuma uyu Rahabu Bibiliya irambwira ngo agira ihishurirwa. Rahabu uyu yarahishuriwe, kandi Rahabu uyu nta gitabo yasomye, ariko yari afite amateka y'aba bagabo. Haravuga ati Abisiraheli narabumvishe, numvishe Imana yanyu narayumvishe muri hakurya y'inyanja itukura, maze kumva aya magambo yanyu, majije kumva amateka yanyu, numvishe muri abagabo bakomeye, numvishe mufite Imana ikomeye, none mugeze no muri iki gihugu. Nyemera dusome aya magambo, tuze kuyasome, tuze kuyumvira hamwe. Mu Baheburayo igice cya 11 umurongo wa 31, Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa 31, wumve iki ijambo ry'Imana rivuze ngo kwizera niko kwatumye maraya uwo Rahabu atarimburanwa n'abatumviye Imana, kuko yakiranye abatasi amahoro. Umva utekereje neza, uyu Rahabu akibona aba bagabo, ijambo ngewe naritekerejeho cyane, uyu Rahabu akibona aba bagabo, yabonye ari abagabo, aravuga ati nibwira ko Rahabu ashobora kuba yaratekereje abata aba bagabo, rero barangirira neza. Aba bagabo nta kindi kintu bari buze kunsigira usibye amafaranga. Rahabu yakaba yaratekereje uko nguko, kuko ubuzima bwa Rahabu kwari ugushaka inyungu mu bagabo,
kwari ugutanga ubuzima bwe akabuhereza abagabo, yamara gutanga ubuzima bwe akironkera kashe. Uyu munsi ntuza abantu benshi bandagajwe n'amafaranga. Uyu munsi izo ndaya wumva wagize ngo hari ikindi gituma bemera gutanga ubuzima bwabo sa amafaranga, ahubwo se usanga arangaye kusanga ari amafaranga make. Ndashaka ugire kwizera muri wowe, ugere ku rugero rurenze urwo marayo uyu nguyu yagize. Ngo nuko Rahabu arangira abagatoga, numvisha amateka ya nkumva imana yabo, nkumva ibyo imana yakoze, nkumva ibyo imana yabo yakoreye abami bo hakurya, nkumva abami ikuntu bahuye n'ibibazo, nkumva Sihoni, nkumva na Ogi, nkumva ibyo imana yabakoreye, nkumva ukuntu abisirayeli babarimbuye, nkumva ukuntu ngo twagize ubwoba, ngo Rahabu arangirira yicana n'aba bagabo, ngo arangirira abatekerereza ibyo bumviseho, ngo manyu ngo turangirire ngo twumvise ngo ibyo mwakoreye hakurya, ngo Uwiteka Imana yanyu yakamije inyanja itukura, ngo mugeze mu gihugu cya Egiputa, ngo nibyo mwagira abami bose b'Abamori, ubu bwari ubwoko bw'Abamori, ngo hakurya Yorodani, ngo mutarambuka Yorodani, ngubwo mwari mutarambuka Yorodani, ngo muri hakurya, ngo twumvishe ibintu Uwiteka Imana yanyu yakoreye abami b'Abamori, ngo twumvishe ukuntu bari, ngo mwarimbuye Sihoni na Ogi, ngo tubyumvishe, ngo imitima yacu igira ubwoba, ngo nta muntu n'umwe utarakuwe umutima n'Imana yanyu. Umva kakantu Rahabu yatekereje, akavuga ati Imana numvishanye aba bagabo, Imana numvishanye ubu bwoko, Imana numvise ibyo yabakoreye, yanteye ubwoba, none ndabinginze. Ese mwakwemera nkabahisha, mwakwemera nkabacumbikira ku mwami wacu yabumvishe igihugu cyose ko cyagize ubwoba, igihugu cyose ko cyahinze umushitsi, ku igihugu cyose cyumvishe ibyo mwakoze, hanyuma cyakumva ngo ko mwageze mu iki gihugu imitima ikaba yakutse, ubwoba bwatwishe, ubwoba bwamaze ubwoko abantu, umwami wa Yeriko yadagazwe uyu munsi. Ese mwanyemerera nkabahisha? Ese mwanyemerera agira ihishurirwa? Aravuga ati iyi mana numvise muri aba bagabo, iyi mana numvise muri ubu bwoko, ni imana ikomeye, ni imana ihambaye, yadukuye imitima yacu yagize ubwoba. Ese bagabo mwanyemerera nkabahisha? Uyu Rahabu yarindaya, uyu Rahabu Bibiliya irambwira, amagambo nasomye neza arambwira ngo iyi nzu ya Rahabu yari yubakishije imigwegwe, yari itwikije imigwegwe, imigwegwe niyo yari yitwikire, maze Bibiliya irambwira ngo arangije arabazamura bajyana hejuru y'inzu, yari yamaze kumenya Imana iri muri bo. Ariko uyu munsi wowe nturakimenya, nturakisobanukirwa, uyu munsi ufite ubwoba, uyu munsi nawe umutima washitse, ariko numenye Imana iri muri wowe ukisobanukirwa, umutima wawe uratuza. Numenye Imana iri muri wowe, umutima wawe uratuza. Rimwe na rimwe twumva amagambo tukayumva ntitubashe kuyatekerezaho, rimwe na rimwe twumva batubwira Imana wasanga itarakwiyereka, ariko utekereza imbaraga n'ubunini bwayo, niwibuka ibyo Imana yakoze mbere y'uko ubwoko bwayo bwambuka Yorodani, na mbere y'uko bwambuka inyanja itukura, ugatekereza ibyo Imana bakore bageze mu butayu, ugatekereza iyo Mana ko ariyo n'uyu munsi idahinduka, uribuka kugira neza kwayo, uribuka gukomera kwayo, biragutera kuyizera nta kindi wishingikirijeho. Oh, hallelujah. Uyu mugore Rahabu yaramfashije cyane, nasomye amateka ya Rahabu numva ndamukunze. Uyu mugore Rahabu yibutse imirimo y'Imana,
yibutse kuntu igihugu cyose cyumvisha amateka ya y'ubu bwoko ngo kikagira ubwoba yumvishe yibutse ukuntu Uwiteka ibyo yakoze hakurya ya Yorodani aravuga ati nta kabuza aba bagabo baje muri iki gihugu Imana yabo ntago ikizakibima ntago izakibima hagira ihishurirwa agira kwizera niko twasomye mu Baheburayo ngo uko kwizera niko kwatumye inda yarahawe ikira nibyo twasomye nibyo twasomye uyu Rahab nta kindi noneho iyo usomye muri Yakobo ibice bibiri umurongo 25 wavuga gute Yakobo ibice bibiri umurongo 25 havuze gute ngo dore na marayo uwo Rahab mbese ntiyatsindishijwe n'imirimo ubwo yacumbikiraga za ntumwa akaziyobora indi nzira umva iki kibazo ese Rahab uyu ntiyari maraya mbese ntiyatsindishirijwe nuko yacumbikiye aba bagabo ese impamvu yacumbikiye aba bagabo ni iyihe nuko yamenye Imana iri muri bo nuko yamenye ubwoko bwari bwo yarategera avuga ati iki gihugu aba bagabo binjiyemo ntabwo bazabura kukibona iki gihugu ni icyawe ijambo ry'Imana ryambwiye gute oh ngariko marayo uyu abajyana hejuru y'inzu arabahisha amaze kubahisha kuko yari amaze kumenya ko byanze bikunze iki gihugu bazakibona fata kwizera ugere ku rugero wumva ruko haha nduvuga uti no namenye ko uko byamera kose Uwiteka arashoboye nibutse imirimo yakoze ku buzima bwanjye Uwiteka arashoboye nibutse aho yankuye ku umva Uwiteka arakomeye uyu arashoboye niwe niringiye niwe niziguye niki cyantera ubwoba uyu rahabarangije arakomera umva ijambo ry'Imana rimbwi yaha ijambo ry'Imana rirambwira ngo Rahabu yari afite inzu y'imigwegwe maze iyi nzu y'imigwegwe ngo ashyira abagabo hejuru niko ijambo rimbwira ngo arurira abashyira arabatwikira hamaze kubatwikira haravuga ngo rero mwa bagabo mwe hari ababagenza bari hano igihugu cyose cyagize ubwoba umwami yagize ubwoba yibutse Uwiteka Imana yanyu ibyo yakoreye abami bo hakurya b'Abamori harangije agira ubwoba arimo arabahiga ngo amenye icyabazanye harimo arabahiga barabagenza ngo babice batumye intumwa nyinshi hanyuma umwami we ariko aravuga ati mujye kwa Rahabu kwa Rahabu Rahabu ni ukunda abagabo kubi Rahabu uyu nta cyiza cya Rahabu ni indaya ubwo wasanga abo bagabo ariyo umwami atekereza ntabwo yigeze atekereza ko aba bagabo Rahabu yabacumbikira kuko yategeza ko Rahabu yabacumbikira aba bagabo umwami yari kuvuga ati mugende musake kwa Rahabu no hari umwami yarategeza atavuga ati Rahabu nikunda rye ry'amafaranga n'uburaya bwe aba bagabo yaba ubu bariwe baryamyiwe kugira ngo bamuhe amafaranga arangije yohereza abagabo bageze kwa Rahabu Rahabu arabwira ati reka aba bagabo bagiye mu misozi miremire bagiye kare abarabayobeje amaze kuyobya abasirikare amaze kubayobya aragaruka abwira aba bagabo ati rero aba bagenza mbacishije namwe mbasabe namaze kumenya neza ku iki gihugu Uwiteka Imana yayo yakibagabije ariko ndabasabye niba koko nkijije ubugingo bwanyu niba koko mbahishe nk'abarokora erega uyu Rahabu nta kindi cyari kimushishikaje Rahabu nta butumwa bwiza yigeze yumva Rahabu ni Rahabu ntamubwirije Rahabu ntamuhanuriye Rahabu ntiyasenze ntawamusenge Rahabu uyu yagize umutima wo kwibuka imirimo y'Imana haravuga ati Imana yakore ibyo yabakoreye iki gihugu ntago yakibima ngiye namaze kumenya neza ko igihugu ari icyanyu none ubwo mugiye hanyuma mbase nimugaruka ndabinginze muzarokora ubugingo bwanyu nimugaruka mu iki gihugu muje kugifata muzarokora ubugingo bwanyu
abagabo baramusezeranye baramubwiye bati rero Rahabu ukijije ubugingo bwacu tugusezeranye uwiteka Imana ihoraho ubwo tugiye nitugaruka tuzarokora ubugingo bwawe ariko iri dirisha tunyujije muturenza urukuta udusimbutsa tugaca mu iri dirisha uzirike hagatambaro gatukura ubwo tuzagaruka tukabona akagatambaro gatukura akagatambaro kazatwibutsa ko ariko harahabu wowe n'umuryango wawe mbasabe usabe muzarindire mu inzu umva mwene data aho uwiteka yagushize kurindira aho ngaho bari hurindira kuko afite igihe azaza afite igihe azagarukira ku buzima bwa afite igihe azazira kubwo burwayi bwa gakoraho afite igihe azazira ku rwo rushako rwa kunane yagakoraho afite igihe azazira ku rwo rubya afite igihe azazira kubwo bushome afite igihe azazira kubwo buzima bukuvunye afite igihe azagarukira ku buzima bwawe kandi ubwazaza sasanga ukirindiye aho nga umvira ijambo aba bagabo basezeranya Rahabu aba batasi baramubwiye bati aka gashumi gatukura ukazirika niko kazagucungura umva aka gashumi gatukura gashushanya amaraso Kristo yatumeneye ku musaraba Golgota aya maraso niyo yaducunguye ndagira ngo nkwibutse ko Rahabu nta kindi bajyaga kumwibukiraho usibye aka gatambaro gatukura yari gushyira mu iri dirisha nta muntu n'umwe wari kumenya icyo aka gatambaro gasobanuye muri aba bantu bose bari Yeriko nta muntu n'umwe wari kumenya icyo aka gatambaro kavuze ariko Rahabu ngira isezerano yari afite iri ni isezerano dufite ry'amaraso ya Kristo yatumeneye ku musaraba aya maraso yamenetse n'iryo sezerano dufite mbibutse kuko mufite kwizera kose mujye mwibuka amaraso ya Kristo yamenye ku musaraba Golgota ni wowe nanjye yameneye aya maraso yaducunguye iri bara ritukura aka gashumi niko kacunguye Rahabu n'umuryango we umva Rahabu arindira mu nzu ntabwo ijambo rimbwira ko Rahabu yaretse gukora uburaya ntabwo ijambo rimbwira ko Rahabu yahagaritse umwuga we Rahabu yakomeje gukora uburaya ariko umva icyo Rahabu yakoze aba bagabo bari bamubwiye bati uzava mu nzu yawe agasohoka akajya hanze amaraso ye ntakatubarweho amaraso ye azamubarweho we ubwe hari kuzarindira mu iyi nzu ntave mu iyi nzu amaraso ye azatubarweho abagabo baragenda babwira Yosuwa bamubwira ibyo bahuye nabyo bamubwira Rahabu uyu hariyo dukomeje gusoma ubutumwa bwiza dusomye mu Baheburayo dusomye muri Yakobo hatubwiye ngo iki uyu Rahabu nta kindi cyamutsindishije kitari ukwizera yizeye ko aba bagabo nibaza bazamurokora Rahabu ntago yitaye ku gihe bazazira Rahabu ntazi umunsi n'isaha aba bagabo bazagarukira Rahabu icyo acungana nacyo ni agashumi k'umutuku yaziritse mu idirishya ikindi Rahabu icyo yakoze ni iki ijambo rirambwira ngo Rahabu yaragiye afata umuryango wa se araza awushyira mu nzu arabwira ati muguma murindira ntawemere gusohoka ntawemere kugira hajya mwe muguma nta muntu n'umwe wari uzi icyo Rahabu yavuganye n'aba bagabo Rahabu ubwe wenyine ubushize twize ijambo kumaramaza dusoma Rusi ukuntu yamaramaje Rahabu ntiyari umwisiraheli Rusi ntiyari umwisiraheli dusoma Rusi ukuntu yamaramaje gukurikira nyirabukwe nawo na ntago yari umwisiraheli ariko kumaramaza byamuteye guhinduka haratsindishirizwa ubwo uyu Rahabu rero nta kindi cyatumye nawe atsindishirizwa no kwizera yagize muri iyi minsi ntago abantu bagifite kwizera muri iyi minsi abantu batakaje kwizera muri iyi minsi ntago abantu bazi imbaraga z'Imana muri iyi minsi ntago bibuka iby'Imana yakoze ku buzima bwabo ariko uyu Rahabu yatekereje imirimo y'Imana yo hakurya ya Yorodani yo
yaravuga ati imana yaraduteye ubwoba ngo arangije afata abo mu nzu ya se bose araza abarunda mu nzu ye y'imigwegwe abaseseka mu nzu ye umva uko yabasesetsemo baturiza muri ya nzu raha bakomeza gukora uburaya ahahira umuryango yasanga ari wasohotse agasubiza mu nzu ati subiramo none aha wabona igitangaza gishwanyutse wabona igitangaza gituritse ntiyaraza umunsi n'isaha ariko rahabu yakomeje gukora uburaya bwe ariko rahabu uyu ni iki kindi cyamutsindishirije kwari ukwizera abari mu nzu ye nta n'umwe wasohotsemo rahabu arakomeza akora imirimo ye ariko igihe kiragera arahawe uyu aratsindishirizwa no kwizera ese mwene data usomye izi nkuru zose kuna waga waje kugaruka bamara kugaruka bakareba kagashumi bakarokora arahawe n'inzu ye Yesu akavuga ati inzu yose yarahawe yose n'abari mu nzu yarahawe tutitaye ni bande yazanye Rahabu yazanye abantu bashyira mu nzu ye ni bande yazanye ntago bari ubwoko ariko umva abantu Rahabu yarokoye Rahabu ararindira uyu munsi nta kindi kibaciye intege mwewe uyu munsi nta kindi kigucogoje nuko bibagiye imirimo y'Imana nuko kwizera gushize muri wowe ijambo ry'Imana rikambwira ngo utizera nta nezeza umwami Imana mwene data Mwene data mushiki wanjye uri kumvira ijambo uyu mwanya ese ufite kwizera ese niki kindi kizagutsindishiriza niki kindi kizagutsindishiriza niye mirimo myiza wakora yagutsindishiriza irenze kwizera nutizera amaraso ya Kristo ninde uzagutsindishiriza wundi Ntagaruko wakoze imirimo myiza ntayo wakora ntayo washobora urabigerageza bikanga urabyibwira mu mutima kubisohoza bikakunanira hari kuyavuganye nawe yavuze ku buzima bwawe igukeneyemo kuyizera no kuyiringira ugakomeza ukayiringira mwene data ngo uko kwizera gukwiriye Imana muri wese ibagwize mu kwizera ibatuze mu kwizera icyamukakira kwizera icyama nge nawe tukakira kwizera icyama tukizera nta kindi dushingiyeho twabasha kunezeza Imana nkuko twabibonye uyu Rahabu nta kindi yakoze usibye kwizera Hataza umunsi n'isaha abagabo bazazira ariko ngo baje kuko babwiye Yosuwa maze baje barokora Rahabu n'inzu ye wowe uzarokorwa niki kizakurengera niba kwizera gukamutse muri wowe n'ibyiringiro bishize muri wowe Niki kindi ushingiyeho ku kwizera kwawe kubaye gukeya niki kindi wishingikirijeho mwene data ndakubwira nanjye nibwira Umwami Imana bagure Umwami Imana guteze intambwe agwize kwizera muri wowe aguhe kwizera muri wowe niko ukeneye Niwagira kwizera ibindi byose bizoroha uzasenga ufite ibyiringiro gusaba kwawe kuzumvika icyama buri wese akagenza n'inyota byo kwizera reka dusenge Imana data nyiringabo Imana ya Isiraheli turi imbere y'ubwiza bwawe ukwizera kwakijije benshi Abrahamu yatsindishijwe no kwizera abasekuruza b'amahanga yose nta yindi mirimo yindi tubonye yindi Rahabu uyu wari maraya nta kindi cyamutsindishirije cyamurokoye usibye kwizera uko twabisomye kandi ntacyo yabonaga kindi Saduraka Meshake na Abedenego bavuga ngo nawe Imana itadukiza ntago twapfukamira ibindi bigirwamana no twamenye imbaraga z'Imana twamenye kugira neza
twarayimenye twarayumvise nk'umubyeyi wacu ntago twamubangikanya ni papa ntago twamubangikanya arihagije barangije buzura kwizera bajya mu itanura ry'umuriro ntawabwiye ko bari buvemo bagiye biteguye gupfa baravuga batariko nubwo dupfa tuzakomeza kuyiringira ariko twe uyu mwanya turacogoye turatenebutse tugize intege nke kwizera kurashize ibyiringiro birabuze icyama mwese mukagira ibyizigiro by'umwami imana urakoze papa urakoze kuri umubyeyi ugwize kwizera muri twe gwize kwizera muri aba mama aba bagabo aba basore izi nkumi ugwize mu kwizera nibwo tuzanezeza umutima wawe urakoze kuri umubyeyi urakoze kubwira intambwe duteje cyoro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo nyiringabo amen urakoze cyane imana y'umugisha mwese twabanye muri aka gace turimo turagenda twiga ijambo kwizera nzi neza ko hari ikimana igambiriye kuri twe kandi ikimana igambiriye kuri twe ni cyiza nta kibi kirimo kandi nzi neza ko izadusoza ikatugeza ku rugero rwiza ikuzo Eminem mwari kumwe muri aka gace kandi nzi neza ko ubwo twari kumwe twabonye umugisha kuko iby'Imana yatugambiriyeho ni byiza ikeneye ko tugera ku rundi rugero rwo kwizera no kugera kure niba rero hari ubwo wumva wafatanya natwe gusenga ugira akanya wumve kugiye kwiherera nta kindi kikujyanye usibye gusabana n'Imana kandi nzi neza ko iby'Imana uzabibona ibyo ifuza kuguha ni byiza gusa mwakoze cyane kandi Imana y'umugisha reka tuzagaruke dusubire mu kandi gace gakurikira ubwo tuzagenda tugaruka ku yandi magambo cyangwa se ibindi byiza byose Imana ishaka kutugezaho mwakoze cyane
Niyo
Musozi
Sure.